Ibimenyetso birindwi ko mashini yawe igiye gupfa ndetse n'icyo wakora. Mashini cyangwa se computer ni ingenzi mu mirimo yacu dukorera buri munsi, dore ko idufasha cyane, ariko uko inakora nako nayo igenda yangirika ikaba yegereza guhagarara gukora cyangwa se gupfa. Uyu munsi twabazaniye ibimenyetso wareberaho ureba niba mashini yawe iri hafi guhagarara gukora ndetse n'icyo wakora kugira ngo ubashe kubirinda niba bigifite igaruriro. Reba video kugeza irangiye kugira ngo ntihagire na kimwe kibashe kugucika. Mbere yuko ntangira, ndakeka mumaze kumenyera ko hano ku Idado Media tubagirira video nk'izi ngizi nyinshi kandi zawubaka. Niyo mpamvu ngusaba kubanza ugakora subscribe niba utarayikora, ukanakandira nzogera iri ku ruhande kugira ngo ntukabashe gucikwa na video n'imwe dusohoye. Dukora video nyinshi zagufasha, niyo mpamvu ngusaba kugera ku channel yacu nyuma yo kureba ino video kugira ngo ubashe kubona nyinshi twakoze. Reka dutangire. Mbere yuko mbabwira ibimenyetso byerekana ko mashini yawe igiye gupfa, numvaga byaba byiza mbanje kubabwira ibintu wakora kugira ngo urinde mashini yawe gupfa. Ariko nabanje gukora video ivuga ko ibi ngibi imbere, haba numva ntabisubiramo. Niba rero nabyo wifuza kubimenya, waza kujya ku channel yacu ukabasha kubona iyo video, cyangwa se ugakanda ku ino link uri kubona hejuru kuri video. Ikimenyetso cya mbere kigaragaza ko mashini yawe iri hafi gupfa nuko hard drive yayo isohora urusaku. Nubwo muri iki gihe usanga mashini nyinshi zisohokana niyo bita solid state drive, ariko usanga mashini nyinshi za kera cyangwa se n'izigikoreshwa ubu ngubu zikoresha ino hard disk, kubera ko usanga ihendutse kandi inakunze gukoreshwa cyane muri mashini za desktop. Iyi hard drive ndimo ndavuga iba muri mashini yawe, niba utayizi ni imwe ibika amakuru ufite kuri mashini yawe, ukuvuga indirimbo, filime n'ibindi byinshi. Ino hard drive rero ikora mu buryo bwa mekanike, kubera ko ibifitemo ibice bigenda n'ibyikaraga, bivuze ko ishobora gusaza ibindi ntibikore neza, bityo bigatuma yasohora urusaku. Bigaragara ko hard drive ya mashini ikoze hagati y'imyaka 3 n'5 akenshi itangira kwangirika. Kino akaba ari nacyo gihe kigaragara ko mashini nyinshi zikunda gupfa hard drive zazo. Niba rero ujye ufungura file explorer yawe wenda ugiye nko kureba video cyangwa se indirimbo, ukumva mashini yawe isohora urusaku, akenshi usanga ari no hard drive yawe iri gusakuza. Biro bikaba byerekana ko hard drive yawe iri hafi gupfa. Aha rero kucyo wakora nk'umuntu ukoresha mashini bisanzwe, nta kindi kintu kidasanzwe wakora, no kureba niba ufite amafayilo y'ingenzi kuri mashini yawe ukaba wagira nk'ahandi uyashyira, kuko igihe kimwe yabiza hagarara burundu, bityo ukaba wabasha kubura amafayili yawe yaba ari kuri iyo mashini. Ikindi kintu cya kabiri cyerekana ko mashini yawe iri hafi gupfa nuko mu gihe ugicanye bikunze kukubwira ko igize ikibazo gituma itabashije kwaka. Nubwo hari ibintu byinshi byatuma mashini yawe itabasha kwaka, ariko byose bihuriza hamwe ko mashini yawe bifite ikibazo. Ibikunze kubaho mu gihe watsa mashini yawe ni nk'iyo bakubwira ngo boot device not found. Mu gihe bimeze gutya rero, haba ari amahirwe menshi yuko Windows yawe, mu gihe ukoresha operating system ya Windows, iba yangiritse. Mashini rero ikaba itabashije kuyifungura neza kugira ngo ubashe gutangira gukoresha mashini yawe. Ibi rero nabyo byerekana ko mashini yawe igeze aharindimuka, dore ko akenshi ibi ngibi bidakunze kubaho buri gihe iyo ucanye mashini yawe, bishobora kubaho rimwe na rimwe. Aha ngaha rero icyo wakora, hari ibintu byinshi wakora bitewe n'ikibazo gituma mashini yawe itabasha kwaka, ariko akenshi usanga biba ngombwa ko wongera ukinstalamo iyo Windows yawe, bityo ukongera gukoresha mashini yawe neza. Ikindi kintu cya gatatu cyerekana ko mashini yawe iri hafi gupfa nuko software zayo zitabasha kuraninga neza. Ntabwo ariko buri gihe mashini yawe igira ikibazo bishingiye kuri hardware yayo, hari igihe usanga binaterwa na software yayo. Ikintu abantu benshi badakunze kwitaho ni ubushobozi bwa mashini yawe mu kwakira software. Hari igihe usanga winstallamo nka application ifite ubushobozi burenze ubwo mashini yawe ibasha gutanga, bityo mashini yawe igatangira ikagenda buhoro cyane, rimwe na rimwe igahagarara, bikaba rero byanayangiza akenshi kanazima. Mu gihe bimeze gutya rero, dore icyo wakora. Ubundi bitangwamo inama kudakwiye kwinstalla ama application nk'aya ngaya yaremereye, urugero nka editing amafoto cyangwa se amavideo kuri mashini ifite gigabytes 2 za RAM, akenshi mu gihe irengeje imyaka 6. Ariko niba bikunze kukuba kuri mashini yawe ukoresha bisanzwe irengeje zino gigabytes 2 za RAM, ushobora gusiba ama application ufite udakoresha cyangwa se ukongera ukinstalla Windows kugira ngo byose wongere ubitangirane ari bishyashya. Ikintu cya kane cyerekana ko mashini yawe igiye gupfa nuko hardware yayo ikora nabi.
Aha ngaha mvuga hardware yamba mvuze ibice by'inyuma bigaragara ko imashini yawe binafatika. Mu gihe rero wabuze igitera mashini yawe gukora nabi, wenda ukabona nka suri ntago igenda neza cyangwa se ibindi bice by'inyuma bya mashini yawe, ugomba kumenya ko ifite ikibazo. Aha ngaha rero dore icyo wakora. Mu gihe ubona ko mashini yawe iri gukora nabi ariko mu by'ukuri utazi ikibitera, hari ama application wakinstaramo akabasha kugufasha gutahura ikibazo. Washaka application bita benchmarking tools. Ubonye imwe muri zino application yabasha kukwereka aho ikibazo muri hardware yawe giherereye. Ikindi cyerekana ko mashini yawe igiye gupfa nuko fani yayo cyangwa se ventilateur ivuga cyane kurusha uko byari bisanzwe. Akenshi dukoresha mashini zacu dukunda kumva ihinda, nukubera ko ventilateur irimo imbere ibasha guhuha processor yayo mu gihe yashyushye kugira ngo ibashe kwikonjesha. Mu gihe rero wumva ino ventilateur irimo irahinda kurusha uko byari bisanzwe, ujye umenya ko mashini yawe yabashije gushyuha kurusha uko byari bisanzwe. Bikaba rero ushobora gutera ko ibice byo imbere byakangirika vuba kubera ubushyuhe bwinshi. Aha ngaha rero dore icyo wakora. Mu gihe bimeze bitya, hari ama application abasha kureba ikibazo fani yawe yaba ifite. Application bita speed fan ibasha kukwereka igituma fani yawe isakuza. Ibikora ibasha kureba ubushyuhe bwa CPU na GPU bya mashini yawe. Cyangwa se niba udakoze ibi ngibi ukoresha mashini ya desktop, wayifungura bityo ukabasha kuyihanagura muri fani yayo ukoresheje umwuka cyangwa se agatambaro keza niba ubishoboye. Gusa niba ukoresha laptop ntabwo ufite uburyo bwinshi wabikoramo, ariko nawe wagerageza ugakorera mashini yawe isuku cyangwa se ukagura iyo bita cooling pad, ukajya ubasha kuyikoresha ikabasha kugabanya ubushyuhe bwa mashini yawe. Ikindi cyerekana ko mashini yawe iri hafi gupfa nuko ama application cyangwa se ama programme ufunguye akunda gucrashing cyangwa se guhita yifunga utazi ikibiteye. Mu gihe mashini yawe ishaje, akenshi ukunda gufungura ama application ugasanga ufunguye arenze imwe, ugasanga kandi yose ashatse gukoresha igice kimwe cya mashini. Bityo kubera ubushobozi buke mashini yawe isigaranye, akenshi nka application imwe muri zo ikabasha gucrashing igahita yifunga mu buryo utari ubyiteguye. Mu gihe rero bimeze bitya, amahirwe nuko uzajya ukunda kubona ibi ngibi biba mu gihe ufunguye application zirenze imwe kuri mashini yawe. Dore aha ngaha rero icyo wakora. Niba rero ukoresha mashini ya Windows, ushobora kujya muri Windows Device Manager ukabasha kubona ibibazo mashini yawe yaba ifite. Akenshi ikibazo mashini yawe ifite kigaragazwa mu muhondo n'akamenyetso k'agatangaro ku ruhande. Niba wamaze kubona ibiteza ibibazo, ushobora kongera ukabyinstara. Byaba bidakunze ukaba wanabikuramo ubikoreye aho ngaho muri Device Manager. Ikintu cya karindwi cyerekana ko mashini yawe igiye gupfa nuko amafile n'amaprograme ari kuri mashini yawe hari igihe yanga gufunguka. Akenshi nk'iyo mashini imaze igihe kirekire, hari igihe ufunguraho amafile ukabona ntagafungutse cyangwa se atwaye igihe kirekire. Rimwe na rimwe kanafunguka ariko agahita yifunga, cyangwa se akakwereka message ikwereka ikibazo cyabaye, rimwe na rimwe ntinayerekane. Ibi rero bishobora gucanga umuntu, dore ko bishobora kuba biterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Bishobora kuba ari virusi nyinshi muri mashini yawe, cyangwa se ari nk'ibice byo imbere nka hard drive zifite ikibazo, cyangwa se ibindi bice byo imbere mu mikorere yayo uretse hard drive. Hanga rero naho ntago wakora byinshi, dore ko hanga icyo wakora nuko wakeka ko waba ufiteho virusi nyinshi kuri mashini yawe. Bityo ukabugirirwa inama yo guhita ufungura application ifite antivirus, ukaba wabasha gusikana haba hari amavirus arimo ukabasha kuyakuramo, bityo ukareba niba ikibazo cyabasha gukemuka. Ibyo nibyo bintu birindwi byerekana niba mashini yawe igiye gupfa. Kora subscribe nonaha kugira ngo ntukabashe gucikwa na video nk'izi ngizi. Kandi niba wakunze ino video, kora like, unayisangize bagenzi bawe, ukora share kuri Facebook, kuri Twitter cyangwa se izindi mbuga ukoresha. Kandi n'ubundi nk'ibisanzwe tubaye hano ku bwanyu. Niyo mpamvu mwatubwira icyo mwifuza ko twazababwira ubutaha muri comment hasi. Video nk'izi ngizi nakagaruka kuri Dado Media. Tuzasubira ubutaha.